Yo, disi Asifi we abwiye mama we ko ubu ngubu afite fiancée, ndetse igisigaye ari ukuza akaba yamumwereka, akabasha kuba yamumenya. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite, ko tuzi ko mama wa Asifi we uriya musore yamwanze bitewe n'uko yabwiye nabi Asifi we ubwo yari amaze kuba yamutabara amusanze aryamye ku muhanda? Muratekereza azaba yamwemera bigenze bite? Ikindi, ko twumvise agendeye ku idini, arimo kubaza Asifi we ati ni umukristo, ati yemera Yesu nk'umwami n'umukiza. Ariko Asifi we yirinze kugira icyo amubwira bitewe n'uko uriya muhungu ari umwisilamu. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite? Ese nabasha kuba yamuzana hariya, muratekereza mama Asifi we azabasha kuba yamwemera, ko tubona ko ikintu cy'idini gikomeje kugenda gica ibintu hano muri iyi filime yacu Igeno Series? Mwabyiboneye neza ukuntu na mama wa Ashraf adashaka undi muntu wo muri indi dini, dore ko babita abakafiru. Ese ko tubona ko nta wundi muntu ashaka utari Rehema, muratekereza bizaba byagenda bite, guys? Ese uru rukundo rwa Asifu ndetse na Ashirafu muratekereza ruzaba rwatsinda, cyangwa bizaba byarangirira hariya ubwo Asifi we azaba ajyanwe kwerekanwa hariya kwa Ashirafu? Ese muratekereza bizaba byagenda bite? Ese mama Asifi we nabona Ashirafu, muratekereza azabyifata mute? Ese azabasha kuba yamwemera nk'umukwe we? Ese ubundi naramuka amwemeye, muratekereza noneho mama Ashirafu azabasha kuba yakwemera Asifi we? Ese ibi bintu bizaba byagenda bite, guys? Ndagusaba kugira ngo udusangize igitekerezo cyawe, tubwire ko ibi bintu uri kubibona. Ese uratekereza bizaba byaherera hehe? Ndagusaba kandi kugira ngo ukande subscribe niba utari wayikanda, ukande like ndetse na share, dukomeze kugenda tuba umuryango mugari twiganirira kuri filime yacu Igeno Series. Ndabizi ko muyikunda muri benshi, ni nayo mpamvu nanjye mba naje kugira ngo tuyiganireho, tugende twungurana ibitekerezo, dusesengura akantu ku kandi, turushaho kugenda tuyumva ndetse tunaryoherwa na filime yacu. Ese ibi bintu bizagenda bite, guys? Reka ngushimire wowe wakomeje kubana natwe muri iki kiganiro. Niba utari wakanda subscribe, ndakuyisaba kugira ngo uyikande, ufungure inzogera, ndetse ukande like, utere na comment, kandi wibuke gukanda na subscribe. Ndabashimiye cyane. Ciao ciao, ndabakunda cyane. Naho ubutaha duhurire mu kindi kiganiro.